Witeguye gute kureba ikipe yawe bwa mbere amaso ku maso? Ni ibindi bintu. Tekereza igihe watangiye kuyifanira ukaba ugiye kuyireba amaso ku maso. Urumva igihe natangiye gufana Arsenal natangiye kuyifana mu 2000. Ubwo ni ukuvuga maze imyaka 25 ariko iyi ni Neon TV rero tukaba tugeze Emirates, tukaba dufite umufana w'ikipe ya Arsenal uri hano mu Bwongereza ari London agiye kureba na Arsenal. Amakuru yawe? Amakuru? Amakuru ni meza. Urugendo rwagenze rute? Rwagenze neza, yari amasaha agera nko ku 9 uturutse i Kigali ukagera kuri airport, ariko byagenze neza. Wayibonye gute London? London ni nziza, naje mu gihe cyiza, harashyushye, bambwiraga ko bakonje ariko uyu munsi urabona ko twambaye neza. Hameze neza cyane. Witeguye gute kureba ikipe yawe bwa mbere amaso ku maso? Ni ibindi bintu. Tekereza igihe watangiye kuyifanira ukaba ugiye kuyireba amaso ku maso. Urumva igihe natangiye gufana Arsenal natangiye kuyifana mu 2000. Ubwo ni ukuvuga maze imyaka 25 ariko umufana wese wa Arsenal ahantu abatekereza avuga ati nzagira Emirates ryari. Wewe ni bitangaza ko ntahageze, abanje kuhareba, ni heza cyane. Ni igishimo cyane. Tuguhaye ikaze kuri Neon TV, tuguhaye ikaze London, tuguhaye ikaze kuri match ya Arsenal ugiye kureba. Ngira ngo ibindi byose muraza kuba mwireba kuri Neon TV. Turaza kuba dukurikirana uyu mukino wa shampiyona. Twavuga ko ni match imwe isigaye ahangaha, haza hasigaye match ya Newcastle, hanyuma match zo kuri no stade za shampiyona zikaba zirangiye kuko yanyuma bazajya gusoreza kuri Southampton. Rero kuri Neon TV mukaba mwirebereye abafana baje kureba match kuno baba bameze, baba bari hirya no hino, imihanda myinshi itandukanye izagana kuri stade, baje kureba ikipe yabo. Nkuko mubibona rero haracyabura isaha imwe n'igice, ariko abantu bose baba bamaze kuza, benshi bamaze kugeramo imbere kuko bamwe baba batangiye kugenda bafata icyo kunywa, icyo kurya aho ariyamo imbere. Mu kanya rero turaza kuba natwe twinjiramo hari imbere ahagiye kubera umukino ugiye guhuza ikipe ya Arsenal n'ikipe ya Bournemouth, aho bagiye kuba bakina umukino wabo wa shampiyona. Ko mwabibonye rero tukaba dufite n'umushyitsi guturuka i Kigali, avuze ko afatanya Arsenal mu myaka 20. Uyu munsi rero akaba aribwo agiye kubasha kuyireba amaso ku maso. Ni ibintu byiza cyane. Ngira ngo rero nk'uko ubibona abantu bagiye kwinjira nuko bameze, abantu baba bari kwifotoza, abantu baba bari kureba iduka n'iririya, hanyuma urazamuka hejuru ukajya gushaka ahantu uza kwinjirira kuko buri tike yose ngira ngo abanyitike ifite nimero, abafite block, abafite ahantu uri bwinjirire. Iyo umaze kwinjiramo imbere haba hari ahantu y'intebe uri bwicareho, ibera ahantu gutya ku ruhande, hanyuma ukaza kureba ukuntu biba bimeze. Rero hano urazamuka ukajya gushaka ahantu uza kwinjirira. Yego. Ngira ngo ikintu tugiye gukora ni ukwereka abantu ukuntu hanze biba bimeze, kuko abantu bo batangiye kwinjira ko saa 9 n'igice abantu batangiye kwinjira mu match butangiye saa 11 n'igice. Yego. Tugerageze kugera nkwereka abakinnyi ba Arsenal benshi bigize bakera bize gukina ino kipe mbere ko tuza kwinjira muri stade. Uriya ni Dennis Bergkamp, ngira ngo waramuzi, ni igishushanyo cye kiri. Turahagera hanyuma mu kanya turareba Thierry hari. Ngira ngo minota ntago iri budufate kureba match. Yego. Iyo rero ni Dennis Bergkamp, umwe mu bakinnyi bakiniye ikipe ya Arsenal, yambara nimero 10. Ibi yabikoze kuri Newcastle. Ntago bijya byibagirana. Hano haba ari amaduka y'imyenda yo hanze. Ntware hasi wabonye ni iduka risanzwe rizi, ariko aya ngara haba ku gihe cya match. Baza gucuruza imyenda, ingofero, ibintu by'ikipe mbega. Kuko iduka abantu baba babaye benshi cyane. Ngombwa rero ko bacururiza hano rero niho bacururiza. Bashyira no hanze, no mu iduka baba barimo, ariko bagashyira no hanze kugira nyine buri muntu wese abashe gutahana icyo ari buhahe uyu munsi. Yego. Kuko hari abantu baba umuntu wa professeur nze kuri match ari nabwo ndi bubahe ikintu. Urabona abantu babazanye n'abana. Gusa amaduka bitandukanye n'iki? Yo hasi niyo hejuru. Ibiciro ni bimwe ko byose ni bya Arsenal. Hariya ni kuri Thierry hari igishushanyo cye. Yego. Aha ni amafoto y'abakinnyi. N'amafoto y'abakinnyi bakinye kera. Urabona nka Noah Kukanu, urabona ba Thierry na Vieira, abantu baba baragize ibigwi byiza muri Arsenal benshi babashyira hariya. Ikigiye gukurikira ngiye kukwereka stade yose ukuntu biba bimeze, movement abantu bari kwinjira mbere ko twe tujya kureba umwanya wacu tuza kureberamo. Wumvishe bari kuri Arteta, babyumvishe izi alphabet nk'ubu hano winjiye kuri M, haraza ko hariho block 116 kugeza kuri 122. Zigenda nyine zitandukana bitewe n'ahantu umuntu yicaye, kuko abantu 60 ntago ari abantu bake cyane. Ni benshi cyane. Ikindi Arsenal ku mujyi wa London ko ishaka kubaka ino stade. Hari abantu bari batuye hano hantu.
mu byo bumvikanye ko abantu batagomba kujya kure ahantu bari batuye. Arsenal yubatse no mazu abantu bamwe batuzemo ahangaha boroherezwa kuyagura nyine ku buryo bworoheje, utarafite inzu yaraguze bamworeje kuyigura cyangwa undi akemerwa guturamo kugira batabavana, kuko biri mu bintu bigize nyine umujyi. Iyo usabye ikibanza nyine ugomba kubahiriza uburenganzira bw'abantu bari batuye aho ngaho. Niho hashyizemo aya mazu, bamwe batuyemo ahangaha abo bantu rero. Hari n'indi iri hariya, haba hari inzira nyinshi ziza kuri stade, abafana nyine banyuramo bose batandukanye kuko biterwa n'igice waturutsemo. Hari abazana bisi, hari abazana imodoka zabo. Underground ubwazo nazo zifite ibice bigiye bitandukanye. Hari Harroway Road, ari hafi y'aho twaturutse, twabonye ko twaje n'imodoka, twabonye aho twaparitse. Hari abandi bazana kuri Arsenal Station, hari abazana train baba bafasha abafana kuza ngaha. Ngira ngo kubibona urabona ko ni ahantu hanini cyane. Kurinda rero tuza kugera twe aho tuza kwinjirira, uraza kuba uhareba ukuntu haba bimeze. Hano rero hanze abantu nyine baba bagenda bareba ibijyanye na tike zabo, nimero n'iki, akamenya ahantu ari buza kwinjirira. Kwinjira se ushobora no kwinjira match yatangiye? Ushobora kwinjira match yatangiye nta kibazo, kuko umwanya wawe nta muntu ujya wicaraho. Yego. Iyo utabashije kuza kureba match umenyesha Arsenal ko udahari, iyo tike bakayikugurishiriza bakagushyira amafaranga kuri account yawe. Okay. Iyo waguze nka tike mbere, iyo ufite season ticket ni uko bimeze. Iyo utabashe kuza match yawe urayigurisha. Ubivuga ryari, habure amasaha yabara umunsi? Mbere y'amasaha mbere ko match itangira ushobora kugurisha tike yawe. Ushobora kuyitransfera, babyita exchange ticket. Nyine uvuga ko bavuga ko exchange ku wundi muntu. Icyo ukora winjiramo ukavuga ko nyine udahari, igasubira mu maboko ya Arsenal. Ariko Arsenal ni ikipe icuruza, ntabwo bimara n'iminota 5 ujya kubona akantu message kuri telefone ukabwira ko itike yagurishijwe. Ku buryo se buri gihe ko match Arsenal yabaye bose imyanya yose occupied, bishobora ko ntabwo bijya bibaho ku buryo nta abafana bataza muri stade. Kuri Arsenal ntabwo ndabibona. Niyo byabayeho baba barimo imyanya mikeya, ni ba bantu wenda batexinge amatike yabo ku gihe cyangwa se batabishatse kugira abandi bantu bayatransferaho. Hanyuma ku kindi kintu navuga ku bijyanye, ngira ngo ku bijyanye n'amatike yari Premier League akenshi uba wemereye itike imwe, ariko nka Champions League, FA Cup, Carling Cup bashaka kuguha itike irenze imwe. Ariko ibyo byose na Arsenal nyine kominikana n'aba members bayo ikabibamenyesha. Urabona bya nakubwiye ko ari amarufabe mu miryango, rero buri muntu wese abaza arufabe aho itike iri akaba ari hagenda agana. Hanyuma nk'uko mubibona abantu 60,000 inarenga kenshi bayinjira neza. Gusohoka none nibyo bintu byoroha cyane. Bafungura ahantu henshi, imiryango si kubona ku ruhande, bafite ukuntu bayifungura mu minota 5 abantu bose baba bamaze kujya hanze. Kuko uhitubona harimo difference. Ubona harimo difference. Mu Rwanda ari ufashe na stade Amahoro dufite, ubona ko abantu baza mu kavuyo. Narabibonye stade ni nziza, Amahoro barayavugura imeze neza. Ngo improve umuntu igihe cyose ntaza akavuyo kandi umuntu yinjira. Ngira ngo ikintu gikwiye ni ugukohereza abantu bashinzwe iby'amatike cyangwa kwinjiza abantu kuri stade, bakamenya uburyo abantu biga kwinjiza abantu. Cyese abantu binjiza abantu 60,000, abantu bakinjira neza ku gihe cya, buri muntu yinjira ku gihe cye. Uno hari abinjiye kare, barimo kwinjira nonaha. Gusohoka rero biraza koroha kurenza ibindi bintu byose. Ikintu gikenewe ni ukumenya ngo stade zagifungurwa ryari. Nakunze mu Rwanda ukuntu basigaye bagurisha amatike, ni ibintu biri professional cyane, bya online, ibintu byiza cyane. Nta muntu uzavuga ngo banyibye itike cyangwa ngurisha itike ya fake mu gihe aguriye kuri waguze online kuri buriya buryo. Nabonye ari uburyo bwiza. Ikintu gikwiye ni abantu kwiga uburyo imyinjirize. Nk'ubu hano ikintu bari gukora, barimo gusaka abantu nyine, kuko ntabwo umuntu yemeye kuzana igikapu aha ngaha. Hanyuma byose bibikora mu minota ingahe. Iyo aho winjirira rero nta muntu n'umwe uhari, harimo umuntu urimo imbere mu gihe wenda nka telefone uri gukoresha itabasha kwinjira, ko muri igihe kwinjira hano ni telefone, amakarita aba yakuyeho. Ikindi ushobora gukora, ushobora guprintinga tike yawe ikazana barcode yayo. Iyo winjiyemo hariya ari akantu ukozaho akaryango k'icyatsi, icyatsi ni tuzengurutsa ukinjira. Aha ngaha nahinjira abantu baba members cyangwa aba muri aba executive. Turimo tugenda tugana ku nyuguti yacu aho tuza kwinjirira. Hanyuma imyinjirize navuga ko bateye imbere, bamaze igihe kinini cyane, ariko
natwe kuba dufite stade nziza nuko tugomba no kwinjiriza abantu kwineza ko birababaje cyane kumva ngo abantu 1000 ingahe bananiye kwinjira bamwe bataye inkweto ntago bigaragara neza kandi ari ikintu cyagakwiye gukorwa neza abantu bakinjira ku gihe. Ngira ngo urabibona nko kwitike yacu urabona turinjira kuri A uragenda ugafata A hanyuma warangiza ugafata winze wose kwinjiramo ubona block aba ari nimero umurongo ugiye gutya hanyuma seat ku ntebe haba ariyo nimero yawe. Ikindi utahaje cyangwa se uhaje nta muntu yicara ku ntebe yundi nicyo kindi kintu nabonye ntushaka kugenda ngo murakubwire ngo hano ngo ufa kwaguza intebe yawe igusire nimero yawe niyo umuntu atabisobanuke hari abantu baba bishinzwe bazakamubwira ati uyu mwanya ntago ari wawe. Njyewe ubushize byambayeho nagiye kuri match regional nishyura muri VIP ngeze muri VIP intebe yose bakambwira ngo reserved none sigara nta ntebe mfite kandi nishyuye VIP ndangira kuvuga se none VIP yabaye VIP gute kandi nta ntebe nimwe irimo bagurisha amacyanga na gute barengeje cyabaye ngombwa ko bajya kunzanira intebe hejuru bashyira hano ku ruhande ariko ngira ku bintu by'imwe bashaka kugira yasiko nabonye nko muri basket ko at least aba nimero nta muntu ugomba kwicara nabyo umaze kuba improve kuri iyo side nakeza ko na foot washyizemo ingufu umuntu akarespect umwanya agomba kugira agomba kwicaraho nabyo byaba ari byiza cyane. bizagenda biza ibintu byose bigira intangi bikagira abantu bose barabiga ngira ngo kuri ino si buri gihe n'ugora umuntu yiga hano uraza kubireba nitumara kwinjiramo imbere turaza gusanga nimero zacu nta muntu uzifite tukaba tugeze hano twinjirira. Ikintu wengeye kugusaba nuko ugiye kugenda iyi niyo tike yawe urakoresha telefone niba mara kugusaka uraza kwinjira uragira gutya telefone irinjira ndi inyuma yawe rangire kamite ninjira ngiye kuza inyuma yawe ngira ngo umaze kwinjira rero umaze kubona block yacu tugende hariya kuri block yacu gatatu turi bwinjirire. Ikigaragara hano niho abantu baba bari gufatira icyo kunywa no kurya ngira ngo dushatse twakinjiramo imbere nkajya kubanza kwereka intebe yacu mbere ko tugaruka gufata ikintu cyo kunywa tukagaruka ahangaha. Urabona impamvu abantu bajya bibaza impamvu ngo kweki muri stade abarimo bose iyo bakweretse muri televiziyo urabona ko abantu bose baba bari ahangaha ikintu baba bari baza kuri half time cyangwa mbere y'amazi ubundi binjira hariya abantu bagiye kunywa reba hano abantu bari kunywa bimugire twereka intebe ahantu turi bwicare hanyuma urabibona ko abakinnyi batangiye kwishyushya iyi ni Arsenal nanga biri kwishyuhiriza urababona ngaho imbere yawe izi rero ni za block nakwerekaga izi nomero block yawe ni hano mu kanya turazishaka nimero aba hariho nimero aba ni abakinnyi ushaka kureba abakinnyi kuno baba bameze bari kwishyushya wabyakira ibitse rero kwinjira ahangaha ni byiza cyane kabisa ubu urabona ko abakinnyi baba bareba neza mbonye Merino mbonye Tierney ababa bari muri runo ruhande n'ababa bari kuri bench abandi bari hariya mu ruhande rwo hepfo abari bubanzemo baba bari ku ruhande rwo hirya niho bari kwishyushya amajire baba bari kwishyushya hariya. Uyu nguyu urabona ko ari Tierney namubonye urabona kuri televiziyo Merino urabona ukuntu hano baba ari abasore urabona ko bitandukanye ko urabona kuri televiziyo. Tukaba dusoje rero umukino ntabwo wagenze neza ariko experience yo muri stade bwa mbere ku ikipe yawe ukunda bibonye ute? Umukino ntabwo wagenze neza nkuko twabyifuza twagomba gutsinda uyu munsi ariko muri stade nabonye ko umupira urihuta. Wabonye bitandukanye no kuri televiziyo? Kuri televiziyo hari ukuntu biriho kandi bisanzwe ariko umupira urihuta abakinnyi n'abasore rero kuri televiziyo ukareba umukinnyi ukareba nkara ukuntu tuba tuvuga ngo ni mugufi ariko iyo umurebye ari imbere yawe imbere yawe umureba ko ari muremure ni abasore byari byiza cyane kabisa. Ni experience nziza cyane ngira ngo imyaka 25 ufana ikipe ukabasha no kwireba amaso ku maso hari ikintu kiba kiyongereho cyane gikomeye cyane. Hari icyo ubonye reality ubonye reality twe tutora kuri televiziyo ariko noneho ubonye reality ukareba ikigo ko kimeze ukareba abakinnyi ko bakina hari ikintu ubonye kiyongera ku by'ubuntu wari ufite kuri Arsenal. Reka rero tukwifuriza gukomeza enjoyinga London nyuma
ubwo n'ibindi byose twakomeza kuganira. Sawa, murakoze cyane. Umunsi mwiza.